था बचपन में कि Papa wanjye nyiri umwana yarambwiye पढ़ो लिखो। ngo mwana wanjye, ukwiye kwiga neza. BSc कर लिया। Ndiga, ndangiza kaminuza muri siyanse, kuko papa wanjye yari abinsabye, niwe nabikoreye. फिर हमारा माँ ने Maze gukura, mama wanjye arambwira शादी कर लो, ngo Devi. mwana wanjye, shaka umugabo, nicyo kintu gikwiriye. तो हमने Ndabikora ngo nshimishe mama wanjye, kuko yambwiraga ko ari ikintu cya nyacyo, nshaka umugabo. फिर मेरा husband Anirudh Maze gushakana n'umugabo wanjye Anirudh, Norway जाके settle कर arambwira ngo tuve mu Buhinde tujye gutura muri Norvège, वो सही है। ngo ni ikintu cya nyacyo. हमने वही किया। Nabyo ndabikora, numva ko ari ikintu cya nyacyo. Norway वाला ने बोला कि Ngezeyo, guverinoma ya Norvège foster घर barambwira ngo abana banjye bakwiye kunyamburwa bakajya kuba mu bigo birera abana, वो वही सही है। ngo nicyo kintu cya nyacyo kizima. पर Ariko का सही icyo cyo ntabwo nacyumvishe neza. करते करते Ntabwo numvaga हम इतना गलत कब हो गया, पता ही नहीं चला। ko mu gihe cyose nagerageje gushimisha abantu nkora ibyo bansabye, kuri iyi nshuro nanjye numvishe ko noneho bashobora kuba icyo ngicyo atari ikintu cya nyacyo cyo kunyambura abana banjye. हम सबका बताया हुआ Uyu munsi nibwo bwa mbere ndi gukora ikintu kitari gushimisha abantu. Wumva amagambo y'uno mugore. हमको जो सही लगता है। Kuri iyi nshuro nanjye ndashaka gukora icyo mbona ko ari ukuri. Nabayeho ubuzima bwanjye nkora ibyo abantu bansabye gusa, kuri iyi nshuro nanjye ndi gukora ikintu numva ko ari ukuri kuri njye. हम Icyo kintu ni ugusubirana abana. Nimba ndi umubyeyi mwiza, nimba ndi umubyeyi mubi, ntago mbizi. पर माँ Icyo nzi cyo, ndi umubyeyi, icyo cyo ndakizi. और मेरा लिए Kandi ndi kumva ikintu cya nyacyo cyo gukora मेरा दोनों दोनों muri kano kanya लड़ूं। ari uko narwanirira abana banjye nkabasubirana. Court में, अगला court Yaba ari muri uru rukiko cyangwa ahandi nzajya.